Clapton Kibonke na Mutoni uyu munsi bakoze ubukwe, bari bamaranye imyaka 8 babana nk'umugabo n'umugabo, bakaba bafitanye abana batatu. Uyu munsi rero nibwo bakoze ubukwe bwari buryoheye ijisho, nkuko muri kubireba muri aya mashusho. Hano bari bagiye gusaba no gukwa, byose byari bimaze kugenda neza. Hanyuma bari bamwambariye abasore ewana, ubukwe bwagenze neza pe. Hanyuma reka tubahe umwanya mukurikire amashusho, amwe mu mashusho yaranze ubukwe bwa Clapton Kibonke ndetse na Mutoni, bafitanye abana batatu. Kuba rero washakana n'umudamu wawe mukabana gihe mutarasezerana, ariko wariye Imana igira gutya ikabakubita inote, nkuko Clapton Kibonke uyu umunyarwenya ukina amafilime agiye atandukanye nko muri zica kuri Zacu TV ndetse n'izindi zose yagiye kinamo zose. Rero ibyo byose byagiye bimuha amafaranga ku buryo yemeye akavuga ati umukunzi wanjye tumaranye imyaka 8 tugombe tubane akaramata. Ubwo rero ubukwe bwagenze neza, mukomeze kugubwa neza, mukomeze murebe amashusho abereye ibyiza. Nubwo kandi ewana bwagaragayemo udushya twinshi cyane ko hari harimo n'ababouncer bafite ama ekuteri ewana bashinzwe umutekano, nkuko muri kubireba rero mu mashusho. Hano umugore yarari gusangira na Clapton Kibonke bavuga ati twinywere. Hanyuma ariko n'ubukwe bwagaragayemo ababouncer bafite ama ekuteri, nkuko uyu muri kumureba yarashinzwe umutekano ku buryo yarebaga akavuga ati ni igihe kigiye kwegera Clapton Kibonke agahita amenyesha abamukuriye. Ubwo rero bino twari tubimenyereye ku bantu barinda umukuru w'igihugu, ariko na Clapton Kibonke kubera ari umusitari nawe ibi byabaye mu bukwe bwe.